Ni umushinga w'ubuhinzi uhureho n'ibihugu bigize umuryango w'akarere k'ibiyaga bigari, ni ukuvuga u Rwanda, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Burundi. Uyu mushinga uzibanda hanini ku bikorwa byo kuhira mu mirima ikikije ikiyaga cya Rusizi kingana na hegitari 177 ibihugu uko ari bitatu bisangiye. Ku ikubitiro hakeneye miliyoni 344 z'amadolari kugira ngo wuhirwe gusa hegitari 33 izigera ku 10,000 harimo izisaga 2,000 ku Rwanda nizo zigomba guherwaho. Umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda RAB Dr. Karangwa Patrick asobanura ko nubwo aya mafaranga ari menshi ibihugu byose bifite inyungu muri uyu mushinga kubera inyota ibikorwa biteza imbere ubuhinzi. Tukaba twibaza rero ko nko kureba u Rwanda by'umwihariko bizihuta kurushaho, ariko kuko ari inyungu duhuriho nk'akarere n'ubundi tuzakomeza gufatanya n'akarere mu kuzamura ijwi ry'akarere kugira ngo imiryango dukorana yayo impuzamahanga abaterankunga yaba abatanga inguzanyo zoroheje zitarabanyije kugira ngo bashore amafaranga mu iterambere ry'akarere. Tubivuga nk'akarere n'ubwo u Rwanda ari hegitari 225 hari abafite ibihumbi byinshi cyane duturanye tufatanyiza hamwe kuvuga tuti birakenewe. Intumwa z'ibihugu bigize umuryango w'ubukungu mu karere k'ibiyaga bigari CEPGL kimwe n'abafatanyabikorwa b'uyu muryango bahuriye Kinshasa ngo barebere hamwe icyakorwa ngo bashake amafaranga yafasha muri uyu mushinga w'ubuhinzi. Umunyamabanga mukuru wa CEPGL Herman Tuyaga avuga ko uko byagenda kose gushakisha amafaranga hakiri kare bifite inyungu kurusha kuzahangana n'ikibazo mu myaka iri imbere. Ya une population de plus de 3 millions de personnes qui vivent dans la plaine de la Rusizi. Dufite abaturage barenga miliyoni 3 bakikije ikibaya cya Rusizi, wakongeraho abari mu mijyi hafi aho bakaba miliyoni 5. Buhoro buhoro hakenewe ko mu mwaka w'2040 tuzaba dufite amazi ahagije kugira ngo imirimo yo kuhira ishoboke. Bidatangiye ubu icyo gihe twaba twarakererewe. Biboneka ko amafaranga ari menshi, ariko nitutayashaka iki gihe bizaduhenda kurushaho. Le coût de ne pas le faire il sera très élevé. Kuva mu mwaka wa 2015 Banki ya Afrika itsura amajyambere BAD yatanze miliyoni 1.9 yo gukora inyigo yo kugaragaza bikenewe ngo umushinga w'ubuhinzi ubashe gushyirwa mu bikorwa. Ushinzwe ubukungu muri iyi banki Dabire Jean Marie Vianney yizeza ubufatanye bw'inzego zose mu gushaka uko aya mafaranga yaboneka. Le programme est maintenant préparé, il reste à mobiliser les ressources pour son financement. Iyi gahunda yateguwe neza, igisigaye ni ugushaka aho ayo mafaranga yaturuka. Banki yacu irahari ngo twungurane ibitekerezo. Buri wese aratanga igitekerezo cye. Dukurikije akamaro abatekinisiye bagaragaza mu guteza imbere aka karere, turizera ko ibi biganiro bizasiga abantu biyemeje gutanga amafaranga yafasha muri uyu mushinga. Yego bizafata igihe, ariko turacyari mu ntangiriro. Tugomba gutegereza ikizavamo. Pour engager la mobilisation des ressources, c'est un processus qui est parfois long. Mais ce n'est qu'un début et il faut attendre à la fin de la table ronde pour se faire une idée sur les intentions des uns et des autres. Hasanzweho banki y'iterambere ihuriweho n'ibihugu bigize umuryango wa CEPGL izwi nka BDGL. Gusa umuyobozi mukuru wayo Ntaganda Emmanuel avuga ko iyi banki yagiye ihura n'ibibazo by'imikorere no kubura amikoro, ariko ngo yiteguye gutera inkunga uyu mushinga kuko ibonamo inyungu ku bihugu bigize uyu muryango. Turateganya yuko dufatanyije nabo tuzanyuzamo amafaranga tukongerayo twabahaga kugira ngo ya mafaranga abashe kujya mu mishinga cyane cyane iri muri icyo bise sous composante ya agri business, iyo ligne de crédit cyangwa se line of credit duteganya kuzakoresha muri uriya mushinga ifite imari y'ifatizo bizahera bitari munsi ya miliyoni 10 z'amadolari ya Amerika. Nubwo ikibaya cya Rusizi kigizwe na hegitari zisaga 177 izigomba kuhirwa zisaga 60,000 gusa, izindi zisigaye zizakorwaho amaterasi mu rwego rwo kurwanya isuri n'ibindi bikorwa byo kurengera ibidukikije, byose hamwe bikazatwara miliyari 1.9 z'amadolari mu myaka 20 iri imbere. Ibigaragara ko aya mafaranga agomba kuva mu baterankunga kuko ibihugu byonyine bitapfa kuyabona, ariko nanone hakabonekamo ubushake bwa politiki. Imyaka ishize irenga 40 hagiye hose CEPGL, gusa abasesengura bavuga yuko imishinga uyu muryango wagezeho ari mike cyane. Nayo mpamvu hano Kinshasa hateraniye inama yiga kugushakisha uko haboneka amafaranga azafasha mu buhinzi by'umwihariko mu kibaya cya Rusizi kugira ngo afashe abaturage basaga miliyari 3 batuye mu bihugu bya Congo, Burundi n'u Rwanda. Jean-Claude Mutuyezu, Televiziyo Rwanda, Kinshasa.